nta bundi buhanga buhambaye, nta kindi kigoye. Ni mu kiruhuko, gerageza uha abana bawe amazi meza. Aya ni amazi meza. Nta muntu udakeneye amazi mu buzima. Buri muntu wese akenera amazi. Ukagerageza koza akabido, ugashyiramo amazi meza atetse, cyangwa se kuba ufite ubushobozi bwo kwigurira, ukaba wajya kugura amazi wenda y'amakampani runaka acuruza amazi cyangwa akora amazi. Ariko njyewe aya ni amazi yanjye nagerageje kwikorera uburyo bwo guteka, bwo koroshya ibimfushiriza ubusa amafaranga. Njye nkunda guhagarara ku ifaranga ryanjye. Nize ibintu byita akazi kanoze. Mu kazi kanoze rero twiga ubuzima bwo kugena intego. Hari intego y'igihe kirekire, hakaba n'intego y'igihe kigufiya. Ni ukuvuga rero mu buzima bwanjye buriya nkora ibyo nkora byose, nkora niha intego, ndiha intego y'amezi 2. Nyuma y'amezi 2 nzaba maze kugera kuri ibi. Iyo ya ntego nyigezeho rero ni iyindi ntego, avuga ngo nyuma y'igihe runaka nzaba nakoze iki ngiki, nacyo nakigeraho. Ni nko guhiga umuhigo, ariko twebwe mu kazi kanoze twize kugena intego. Intego y'igihe kirekire cyangwa intego y'igihe kigufiya. Kristo Yesu akuzwe. Nk'umukristo wo mugenzi wanjye, urabona ko ibi byose byoroshye, ntacyo utakwikorera. Kandi ndumva nubwo wabaho utunzwe n'isuka gusa ari uguhinga, ibirayi birahingwa ntago ari ibikorwa. Igitoki ni igihingwa. Igitoki ubu kiri kugura amafaranga make rwose, cyaramanutse. Ibijumba nabyo ni njye nabyiguriye pe, njye naguze ibase ku mafaranga 2,000. Urumva rero yuko bidahenze cyane. Ubwo rero tugerageze twite ku muryango wacu, dushake ibyubaka umubiri, ibitera imbaraga, ndetse n'ibirinda indwara. Tugerageze rero, dore abana bacu bari mu biruhuko, tugerageze tubiteho bikwiye. Tugerageze twite ku bagabo bacu, be kuzajya bajya gupfusha ubusa mu kabari. Hari umugabo uterura nk'ibihumbi 10 akayamarira mu kabari, wenda aguze n'inkoko akayirya abana be babuze n'ibijumba. Hari uterura ibihumbi 20 ntabigarure. Hari n'urya umushahara we wose akawumara. Babyeyi rero, bagore bagenzi banjye, tugerageze kwikorera ibi bintu kugira ngo abagabo bacu badapfusha ubusa amafaranga bagura ibyo tutashoboye kubatekera. Kristo Yesu akuzwe. Ejo rero wowe mukozi wa leta utitaye ku muryango, ejo wowe mucuruzi utabashe gutekera umuryango, ejo wowe ukora akazi runaka ufite umukozi ugukorera, ejo umukozi nakorera umugabo wawe ibi ngibi azamugutwara usigara uririra mu myotsi. Gerageza rero be kugutwara umuntu wawe kubw'uko utatetse. Ugerageze gutekera uwawe kugira ngo atagira gutya akagucika akigira aho batetse neza. Numvise ngo hari n'abantu basigaye bafite gahunda yo gusenya ingo. Hari ahantu nigeze kujya barambwira ngo aka gace rero buno ugezemo, ubu hariho gahunda y'umugabo ubanye neza n'umugore. Hari ikipe igomba gusenya urwo rugo. Hari gahunda noneho y'abantu babanye neza n'abagabo babo. Hari ikipe igomba kubasenya kugira ngo badakomeza ubwo bumwe bwabo. Ibazeho nk'umuntu w'umukristo gaturika kabisa, numva atari ikibazo gikomeye. Ibaze umuntu yaje rero akajya gutekera umugabo wawe ibiryo nk'ibimeze gutya, bikarangira amugutwaye, cyangwa bikarangira gusenyeye kugira ngo utazongera no kwita ku muryango wawe. Cyangwa se numvise ngo hari n'indi groupe nanone y'abarwayi ba sida cyangwa abantu bafite ikibazo cy'ubwandu, ngo akaba afite iyo gahunda yo kuba yashuka umuntu wawe, akamuterura akamujyana nk'ahantu runaka, akamukora nk'ibi ngibi, yarangiza bakaryamana kugira ngo amwanduze sida. Ubwo se urumva koko iyi si tugezemo shitani itari gukora bugaragaza? Dusabirane rero, twirinde ibyo byose byadutandukanya n'umuryango wacu. Kristo Yesu akuzwe.
Bikira Mariya Nyirimpuhwe, wibuke ko ntawigeze kumva ko wasubije inyuma waje aguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire, nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira ngo mpagaraho kuko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'umukiza, ntibirengagize icyo nkubwira, ubyumve ubyiteho. Amina. Mariya utasamwe inenge y'icyaha, urajya udusabira twese abaguhungiyeho. Bazina bacu batagatifu, udusabire. Izina ry'Imana Data na Mwana na Mutagatifu. Amina. Dusabirane.